oya murategurana ariko nkuko wenda amasomo menshi tugenda tubibona ntago umuhungu ahita yihutira gushyiramo imboro ye mu gituba. Iyo uhise yishyiramo ubushyuhe bukazamuka, bwa bushyuhe bwo mu gituba burazamuka ubundi ukaburarangije, ubundi ntago biba ari hari ubwo ari igitangaza kumva ushaka n'imibonano mpuzabitsina mbere y'umuhungu, hari igitangaza kirimo? Oya nta gitangaza birimo, kuko uko umuhungu ashyukwa ni nako umukobwa ashobora gushyukwa, akakurongora wumva bikurimo niho hahandi muza, akakurongora wumva bikurimo niho hahandi muzabasha kuryoherwa neza. Ese nk'ubu nkawe tuvuge uhuye n'umusore wamukunze, hari ubwo ari igitangaza kumva ushaka n'imibonano mpuzabitsina mbere y'umuhungu, hari igitangaza kirimo? Oya nta gitangaza birimo, kuko uko umuhungu ashyukwa ni nako umukobwa ashobora gushyukwa. Yes, reka nongere mbasuhuze mwebwe mwese mukurikize Media TV. Nk'ibisanzwe iyi ni televiziyo yanyu bagezaho ibiganiro byiza kandi bitandukanye bibubaka byubaka societe, nkuko mugenda mubitugezaho muri komenti. Kuri uyu munsi rero ikiganiro cy'uyu munsi ni special kuko turi kumwe n'umutumirwa. Sinzi niba namuvuga mu izina, ndaza kubanza musaba uburenganzira ahari mbone kumubabwira cyangwa se we atwibwire. Murakoze, nitwa Bobo nkuko bisanzwe, nkaba ndi umutumirwa muri kino kiganiro. Bobo, uri umutumirwa cyangwa mwite mugenzi wacu, dore ko ikiganiro nk'iki ngiki bisa nkaho ari ibiganiro usobanukiwe nkuko abakunzi ba Media TV babyiteze, cyane ko natwe hano nk'abanyamakuru ba Media TV tuba twagutumyeho. Tubanje no kugushimira ku buryo witabiriye ubutumire bwacu, twizera neza ko ugiye gusangiza cyangwa se abakunzi bacu ibyifuzo byabo bigiye gusubizwa. Yego. Okay. Bakunzi ba Media TV rero kuri uyu munsi tukaba tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko igira iti: ese ni gute wowe mugore wafasha umugabo kugira ngo akwiyumvemo cyangwa se agira ubushake mu gikorwa cyo gutera akabariro, bitandukanye nuko twari dusanzwe tubizi ko abagabo aribo bafite izo nshingano zo gutegura abagore cyangwa se abakobwa muri icyo gikorwa. Bobo rero akaba ari we ugiye kudusangiza cyangwa se ari we tugiye kuganira kuri iyi sije kugira ngo abakunzi bacu abamare amatsiko. Bobo, ni gute ibi ubyumva cyangwa se ni gute wasubiza abakunzi ba Media TV batubajije kuri iki kibazo? Ese aya matsiko yashira gute? Watangira usobanurira abakunzi ba Media TV ku bijyanye n'iyi gahunda. Murakoze, ikiganiro cyo ni special nkuko babibabwiye, tubafitiyemo bimwe mu bisubizo by'ibibazo muri kwibaza kuri kino kiganiro, cyane ko n'insanganyamatsiko mwamaze kuyumva. Turabasobanurira, turabasubiza bimwe mu bibazo mwagiye mwibaza. Ndakeka muri bunyurwe kuko nkuko yabivuze koko ndi inzobere kandi nawe aramfasha muri ubwo buzobere, ubundi munyurwe pe. Okay, mwabyumviye. Ese Bobo, ubundi hari ukuntu nkuko byari bisanzwe bimenyerewe ukumva ngo umugabo ngo ategura umugore ngo mbere yuko igikorwa kiba kugira ngo kigende neza, nawe siko byumva hari? Yego niko mbyumva. Ubundi mbere ya kiriya gikorwa, mbere yo kurongora umugore wawe, no ikiza nuko muba mwabanje gutegurana, mukabanza mukabitekerezaho mbere y'igikorwa kugira ngo mubashe kuryoherwa n'igikorwa mugiyemo. Urabanza nyine ugategura umugore wawe, mukaganira, umugore nawe ukarinda kwishisha umugabo mugiye gukorana imibonano mpuzabitsina. Aha. None se uhuye n'umusore babandi hanze dusigaye twumva nk'umusore ngo ni idage, ariko wamwikunde wumva ko ushaka ko gukorera n'umuti akuzimiriza umusonga nyine, ubwo nkawe nta kintu nkawe ufite ubushake unabishaka cyane, nta kuntu we wamwataka cyangwa ukamufasha kugira ngo nawe ubwo bushake cyangwa ubwo bushagarira cyangwa icyo wifuza nawe gukorera umuti, nta kuntu we wamufasha kuruta uko wategereza ko agira icyo abanza gukora? Nta geste wakora? Geste zo zirahari, kuko nkuko umuhungu nyine ashobora kuba yashyukwa
n'umukobwa niko bigomba kugenda, n'abakobwa barashyukwa, ntabwo ari abahungu bonyine bashyukwa. Kandi kimwe nuko nshobora kubona umuhungu ngewe nkumva ndashaka yuko turyamana, kandi we nk'uko bivuze ari idage atambona ngahita byiyumvamo ako kanya. Icyo gihe rero nshobora kumufasha, niba namukunze nshobora kumwegera, mbona hari ahantu hafi dushobora kuba twakorera icyo gikorwa, cyangwa wenda kabone niyo yaba ari inshuti yanjye tukicara tukaganira. Amageste yo arahari menshi ushobora gukorera umuhungu kugira ngo abone yuko washatse yuko muryamana. Aha, nshimye kuvuza ko kantu ngo hari geste nyinshi waducira ku mayange, nka geste ushobora gukoresha wabonye nk'uwo musore w'idage gutyo, usibye ko ashobora no kugutinya pe cyangwa atabishaka nk'uko ubishaka. Muri izo geste ni iyihe geste wumva cyangwa wabwira abakunzi ba Zere Media TV, geste wowe nk'umukobwa wakorera umuhungu kugira ngo amenye ko ibintu byakaze? Geste zo zirahari nyinshi, ariko icyo nabwira hari n'ushobora kuyereka ntayumve, ariko kugira ngo umuhungu akwiyumvemo abone yuko ukeneye icyo gikorwa, biba biri mu maboko yawe nkawe ubishaka. Ushobora kumwegera ugatinyuka ukabimubwira. Abakobwa benshi rero ntago abakobwa benshi bakunze kuba bakegera umuhungu, kwa kundi ushobora kubwira umuhungu uti ndagukunda. Hari umukobwa udashobora kubivuga, ariko hari umukobwa ushobora gutinyuka ukagenda ukamwegera mukaganira ibiganiro, ariko ntubigire binini cyane, ukagerageza ukagabanya amagambo, umureba mu maso umutumbiriye. Icyo gihe ubundi mu maso ushobora gusomamo umuntu uyu muntu yashyukwe. Ushobora kureba mu maso y'umuntu ugahita ubibona, ukamwegera ukamuganiriza umwegereye. Kwa kuntu umwegera niko umuhungu agenda yiyumvamo ibintu by'amashanyarazi nyine. Ukamwegera ukamukoraho, ukaganira nawe umukoraho, ukagerageza kumwiryamishaho. Icyo gihe nawe ubwe ibyiyumvo bigenda byikurura, hahandi nawe azagera akavuga ati uyu muntu koko arashaka ko turyamana. Nawe akagenda nyine bimuzamukamo, handi bizagera ku bwonko nawe bikamujyamo nyine, ugatangira kubona ko muri mu murongo umwe. None se wenda kumureba mu maso, sinzi niba wenda urumva nk'umuntu utashyutswe kugira ngo akurebe mu maso, urumva umuhungu we ntabwo gushyukwa byoroshye. Urumva wowe biba bikurimo, ariko umuhungu gushyukwa ntabwo biba byoroshye. Urumva kumureba bishobora gutinda, kandi wowe umerewe nabi, ushaka no guhita ubona igikorwa kiba ako kanya. Hari ibice runaka ushobora kwibandaho nk'umukobwa, nk'uko twari dusanzwe tuzi ko umuhungu hari ibice twumva cyangwa tuzi umuhungu ashobora gukora kwibasira, bigatuma umukobwa nawe byiyumvamo vuba. Nk'umuhungu ni ibihe bice ushobora kugira ngo gukoraho, cyangwa se ni ubuhe buryo ki wamufasha binyuze mu bice by'umubiri we kugira ngo icyo gikorwa wowe tubona ko direct agiye gukorera umuti nk'umuntu ubabaye ukeneye n'iyo mboro? Ibyo biroroshye cyane. Wenda reka nguhe urugero nkanjye, wenda ni wowe ndimo ndashaka ubu ngubu twicaha, ndikumva ndi gushaka yuko turyamana. Icyo gihe nzakwegera nkuganirize nkwegereye. Niba nkurebye mu maso nkabona ntubyitayeho, nzagerageza kugukoraho, nkukora nko mu gatuza, manura nkukaresa. Ubundi hahandi nzagera nkakora no ku mboro. Ubwo uri umuhungu wowe bimbwire, ubwo nkukoze ku mboro ntabwo wahita ushyukwa? Oya, birumvikana ushobora gushyukwa nk'uko ushobora guhita ugira ubwoba, cyane ko biba byatangiye dutangiye n'iki kiganiro. Ubumva w'umuhungu ni idage cyangwa yagutinya, ushobora no kumukora ku mboro, noneho akarwara iserera akagwa hasi, cyangwa byo agatangira aze. Icyo gihe ndumva guye hasi aribwo byabise binyorohera. Ndumva aribwo byabise binyorohera, kuko niho nahita mbasha kwisanzura, nkamukora ahantu hose numva nyeja, nkamukora mu gatuza, nkamanura, nkakora mu matwi. Kwa kundi nyine n'umuhungu ashobora gukora ku mukobwa, hari ibice by'ingenzi ushobora gukora ku mukobwa
akumva nyine ubushagarira buramuzamutse, akumva nyine akeneye kuryamana nawe nk'umuhungu nagukorakora hose mu gatuza, mu mugongo, mu matwi hose, nkajyana no ku mboro. Hahandi nanjye nyine nzabikora biri romance, nkagukoraho gakeya paka ibyiyumvo byawe bihuye n'ibyanjye ku buryo twaryamana. Aha, uti aguye igihumure nibwo waba umubonye, ubundi ukamukuramo n'imyenda, ubundi akagukorera umuti. Ese ubundi Bobo, icyo gikorwa wenda ugize nayo mahirwe cyangwa bikunze, iyo myenda ikavamo ukabona biranakunze n'icyo gikorwa kigiye kuba, ubundi ni gute wifuza ko, cyangwa nk'umukobwa wowe ubona umugabo ashobora kurongora umukobwa akamushimira cyangwa akakurongora akagushimisha, bisaba umwanya munini cyangwa hari ubundi buryo bigendamo? Bya bindi numva ngo wenda ngo kurangiza, ese iyo umugore arangije igikorwa mu by'ukuri kiba kirangiye, uruhare rw'umugabo n'urwo, nta kindi umugabo nta kindi wamukorera, bigenda bite? Oya, kugira ngo nyine hagati y'umuntu n'undi bakore imibonano mpuzabitsina bose banyurwe, ntekereza yuko imibonano mpuzabitsina atari ikintu gikwiye gukorwa igihe kinini cyane. Sinzi, ntago kiba ari igihe kinini, nta nubwo kiba ari igihe gitoya, biba ari hagati na hagati. Iyo wateguranye n'umuntu, ubundi igikorwa kitateguwe ni hahandi nyine ubona umugore ashobora kurangiza mbere cyangwa umuhungu akarangiza mbere. Oya, ariko igikorwa cyateguwe neza, muragikora mwaba muri abanyazanya mukanyazanya, hari n'abatabikunda, ubundi igikorwa kikagenda neza mukaryoherwa. Aha, ese ubundi hari ikibazo nibaza, gutegurana ubundi mwateguranye mwese ntibishobora no gutuma, ahubwo njye mba numva bishobora no gutuma nuko kurongora cyangwa bitabatinda cyangwa bitaryohera buri wese, kuko uko nibaza uko gutegurana ntimushobora gutegurana cyane ugasanga ni kwa kundi ayikojejemo akarangiza nawe ukaburanje, ubundi ibyo bintu biba ari sawa Bobo? Oya, murategurana, ariko nk'uko wenda amasomo menshi tugenda tubibona, ntabwo umuhungu ahita yihutira gushyiramo imboro ye mu gituba. Iyo uhise uyishyiramo ubushyuhe bukazamuka, bwa bushyuhe bwo mu gituba burazamuka, ubundi ukaba urarangije. Ubundi ntabwo biba ari byiza yuko uhita uyishyiramo, abanza ugakorera inyuma, ukayinyuza kuri rugongo ku mishino, ubundi ukamunyaza koko. Ako iyo uhise uyishyiramo birumvikana uhita urangiza. Tugomba kuba abahangarega mu kazi, nubwo ntabwo ari ukwigisha abantu buraya, ariko umuntu aba ari kwigisha abantu ukuntu ibintu bikorwa, uko ingo z'iki gihe akenshi zisenywa no mu gitanda, nawe urabizi. Okay, oya, ntabwo ari ukwigisha abantu buraya, kuko no muri comment cyangwa se iki kiganiro kiri n'ubundi kibanda ku bantu bafite imyaka iri hejuru ya 18 cyangwa se abantu bubatse bafite kwifatira icyemezo. Niyo mpamvu nta mwana wemerewe kureba ikiganiro, ariko kandi hari aho uvuze ngo ubushyuhe, burya ubushyuhe nibwo butuma umuntu arangiza vuba, mbese abatarangiza nuko ubwo bushyuhe buba butari mu gituba, biba bimeze gutya. Ntekereza ko kutarangiza ku musore akenshi hari igihe biba birimo uburwayi, hari igihe biba ari uburwayi wenda runaka, cyangwa se akaba atishimiranye n'uwo muntu bari gukora na icyo gikorwa, wenda atamuteguye neza ngo yibura ngo n'uwo muntu abyiyumvemo, ntabwo igikorwa kizagenda neza. Ntabwo ari ukuvuga ko ubwo bushyuhe aba atabubonye, arabwumva, ariko iyo uri gukorana n'umuntu icyo gikorwa, iyo muri kurongorana ubona ko bitamurimo, ubona ko mutari kumwe, byanze bikunze ntabwo igikorwa gishobora kugenda neza. Okay, ese ubundi nk'icyo gikorwa wenda nkawe nk'umuhungu cyangwa umusore wa wundi twavugaga, wumva ushaka ko mu mwakorana imibonano mpuzabitsina, uba wumva wenda yakurongora nk'igihe kingana iki, atarenze igihe kingana iki? Mbese gerageza udusobanurire, umuntu urongora neza yakurongora igihe kingana iki, igihe kitarenze ni gute? Usobanurire. Ni ukuvuga ngo umuntu ushobora kuba yandongora neza nkumva ndanyuzwe, ni umuntu ushobora kubikora
utarengeje iminota nka 45, akabije yajya kugera ku isaha nayo isaha ndumva idashobora kugera hejuru y'iminota 45 rwose igikorwa kiba kimeze neza. 45 amaturo yose hamwe amaturo yose hamwe ituro ya mbere nose nabwirwa n'icyo amaturo uri bukore byose hamwe iminota 45 wakabije wenda ukarenza wenda uvuze muri za 30 wavuga 40 oya ariko 45 niyo ushobora gusweramo umukobwa akumva araryohewe rwose ubwo aba yakwemeje urengeje iminota no kwica ntabwo wamenye ko arenze iminota 45 ntagituba cyawe wamwiye oya wamuha nta kibazo. Icy'ingenzi nuko mutegura igikorwa cyanyu wamuha kuko abantu bose ntago barangiriza igihe kimwe. Okay, none se nk'umuhungu nanjye hari ikibazo hari amatsiko ngira jya numva ngo kwemeza umuntu ubundi umuntu wibwira gute ko wamwemeje buri uri umusore se uri umusore wabimenya cyangwa umukobwa niwe umenya ko bamwemeje? Umukobwa byanze bikunze umusore wakwemeje ntago ushobora kumuyoberwa. Wenda nk'urugero nkanjye kugira ngo numve wanyemeje ni hahandi uzandongora nkumva ko wandongoye nkumva nkarangiza ubundi nkasigara kuko nacitse intege nawe bibona icyo gihe uba wanyemeje. Ariko se uri umusore urarongoye umuntu arareba gutya nk'ibisanzwe icyo gihe se wamwemeje iki nta kintu uba wakoze ni nkaho nta akanuye amaso wagira ngo arimo arareba nk'ikiza arimo arareba nk'abantu mu isoko cyangwa ari kwitaba telefoni cyangwa ni nkaho arimo aravuga ati nikigire vuba kimve hejuru icyo gihe nta kintu nta kazi uba wakoze. Nuko nguko nyine bimeze. Ubwo umuntu nyine akurongoye akabura kwitaba telefone amenye ko amenye yuko ndimo ndavuga mu mutima ngo nikigire vuba kimve hejuru ntigende. None se wundi bobo nk'ubu umusore ukurongoye ukarangiza nyuma yaho hari ikintu ukimukeneyeho wowe warangije? Iyo warangije iyo mwateguye icyo gikorwa kikaba byanze bikunze nawe utarinze no kumbaza gutyo n'umusore yarangije nta kindi abagishaka situbizi neza n'umukobwa rero yarangije nta kindi abagishaka. Ariko aho dutandukaniye umusore iyo yamaze kurangiza we nta nubwo gushyiramo imboro ntago biba bikemera ntago biba bipfa kwemera. Ariko umukobwa akabone niyo waba warangije ayishyiramo ikagenda. Ubwo rero twebwe iyo nk'abakobwa iyo barangije mbere ikintu bafasha abahungu ni ukugira ngo nabo barangize. Urabafasha kugira ngo nabo barangize. Tukiraho hari umuntu wigeze kumbaza icyo kibazo arambwira ati se abahungu iyo turangije batubwira ko nta kindi kintu tuba tukimaze ariko n'abakobwa iyo barangije wakenshi yanabyita ububobere buba mu gituba hari ukuntu ngurongora ukumva umeze nk'uri gutyaza ngo umuhoro ukumva ngo byanze akakubwira ngo mva aho uri kumbabaza. Ese nk'umuhungu wenda atinze kurangiza warangije kuriya ni iki kindi wamufasha cyane ko ngo hari igihe n'imboro ivamo kugira ngo yongere gusubiramo bikamera nk'umuntu ngo uri gukwikira isuka bigenda bite? Ni ukuvuga ngo iyo umukobwa ari urangije mbere ubundi kubera ko iyo umukobwa afite ubushake bwo gukora bwo kugira nyine ube warongorana nibwo uba ufite ububere mu gituba nibwo haba habobereye cyangwa se wenda ukaba wazanye nayo mavangingo mbese horoshye. Icyo gihe byorohera umuhungu kukurongora neza kuko haba hanyerera mbese. Ariko iyo wamaze kurangiza uri umukobwa ntago yamavangingo bakirimo araza niho cyagere yazakomeza kurongora ubundi hakagira aho hakuma. Iyo humye rero gukomeza atsindagiramo imboro ye bituma ashobora no guca ibisebe ariho handi bazandurira n'indwara baramutse bakoreye aho batakoresheje agakingirizo akaba yamuca ibisebe akaba yamwanduza n'izo ndwara aramutse azifite. Okay, none se abahungu tuzi ko ushobora gukora ituri imwe ebyiri eshatu. Ese mwe nta maturu mugira murangiza ku buryo hashira umwanya wenda namwe mukongera mukabishaka ku buryo nk'uwo muntu
yategereza nk'akanya gato akongera, cyangwa ayirekeyemo ntabwo byakunda byo? ayirekeyemo ubwo bimeze gute? Agishyukwe se? Agishyukwe. Urabona hari igihe wowe urangiza mbere ye atararangiza, ariko ese ayirekeyemo ayo mavangingo cyangwa se ubwo bubere bwashizemo, ntabwo hashira umwanya ngo wongere ubishake bugarukemo, nk'uko natwe abahungu ushobora kurongora ituru ya mbere mu kanya ukumva urabishatse? Mwe ntabwo byakunda? Abakobwa rero ukuntu bateye ntabwo ari nk'abahungu. Umuhungu ni umuntu ushyukwa vuba, umuhungu ni umuntu ushyukwa vuba. Rero abakobwa ntago nyine ntago bipfa kwizana, bisaba kongera kubitekereza, kubishyira mu mutwe. Rero iyo icyo gikorwa kirangiye umukobwa arangije, bimusaba indi minota kugira ngo ajye muri mudu. Ubwo rero ushobora kuyigumishamo, akaza mu bibazo y'amavangingo agashira nyine hakuma, kandi iyo hamaze kuma urimo urarwana no kugira ngo uyishyiremo kandi yamaze kuva muri mudu, ntekereza yuko igikorwa kidashobora no kuryoha. Okay, tugarutse hahandi ho kuba umusore yakurongora ukumva arakwemeje, ese njye natekerezaga ko ari hahandi ushobora kurangiza agakomeza akakurongora watarangije, numvaga ko ari bwo buryo yakwemezamo. Ese ubundi akurongoye iyo minota 45 warangije ntibihagije, ntiyaba kwemeje? Ubundi kurangiza bw'umusore ntaba kwemeje? Ubwo saramutse yarangije wowe utarangije yaba yakwemeje gute? Oya, ndavuga akurongoye ukarangiza, hari ukukwemeza kurenza uko? Nyine nibyo nakubwiye, iyo yagukoreye akazi neza ukarangiza. Ubundi kurangiza tuzi ko ari byo byishimo bya nyuma byo kurongorana. Iyo warangije ndakeka mwamwemezanyije, iyo ugize amahirwe akarangiza nawe ukarangiza mwamwemezanyije, kuko igikorwa kirangizwa n'ubundi no kurangiza. Aha, none se hari ukuntu ubona akenshi hari igihe nko mu maroji cyangwa ahandi hantu hari abantu barongora, akarongora umwanya munini cyane, kumva hajemo nk'ibintu bisa nk'intambara, kumva induru ziri kuvuga iki, sinzi ikintu kiba kibaye. Niko kwemeza, njye numvuga ko ariko kwemeza, kuko ntabwo numva ko kurangiza, kuko nta muntu utarangiza. Ushobora kuyikozamo bitewe n'uburyo baguteguye ukarangiza, ariko hari n'ubundi hari ukurongora handi uvuga uturiya muntu azi kurongora yaranyishe. Ibyo bitandukanye bite? No, ibyo rero uko mbyumva nuko mbizi, ntago numva ko kwemeza umuntu ari ibyo ngibyo kumutakisha, kuko buri muntu afite systeme ye uko bamurongora. Hari ubundi kurongora umuntu kwizanye bikamera neza nuko murongorana, muvuga muganira. Ibyiza nuko umukobwa asakuza kugira ngo umuhungu akomeze kwiyumvamo cya gikorwa. Ubwo rero uko gusakuza hari igihe ashobora kuba banasakuza ari kubabara cyane, ko abahungu ntago bagira ibitsina bingana. Hari igihe icyo gitsina kiba ari kinini kuri uwo mukobwa, ubundi yangiza yaba ari kumurongora akumva ko akamubabaza, umukobwa agataka. Hari no kugira ngo umukobwa atake kuko yishimye muri uko kurangiza kwe, cyangwa se umuhungu wenda arimo aramunyaza, akaba ariho nyine iyo nduru ishobora guturuka. Aha, bivuze ngo imboro ntizingana. Ese ari imboro nini n'intoya? Njye numvaga ko uko gutaka, ko hari igihe akenshi uganira n'umuntu cyangwa ukanyura ahantu abantu bavuga bati uriya muhungu njyewe ntabwo yandongora, yarandongoye yaranyishe. Ubwo wenda njye n'abandi bakumva ko abarenze cyangwa akaze, ukumva arakurenze nawe nyine ukumva wakugira nkawe wenda. Ibyo ntacyo bivuze? Oya, nibyo bya bindi biterwa n'umuntu. Nkawe ushobora kuba ufite igitanyemeza, ubwo nkubwira ko itanyemeza nuko ishobora kuba ari ntoya kuruta, ikaba ari ntoya kandi ngiye mfite igituba kinini. Icyo gihe nta nubwo uzanandongora ngo nyurwe. Ariko iyo umuntu afite nini, noneho akaba yararongoye nk'umukobwa, yarangiza kumva yamwemeje, kuko hahandi nyine nawe harukurizwa n'ibyishimo, hari no kurira kubera yuko ari kubabara. Muri ibyo byose harimo kwemeza nyine umuntu, biterwa n'icyo yamwemejemo. Ashobora kuba yaramwemeje kuko yamubabaje, hari no kumwemeza kuba yaramurongoye yangiza nyine akarangiza. Ariko se ubundi kurongora
umuntu ashobora kukwemeza cyangwa n'uburyo uba mwiyumvisemo gute umuntu uvuga ngo yakwemeje undi akumva ngo yamubabaje se ntashobora kumubaza kubera ko wenda atamwiyumvamo cyangwa atamuteguye neza cyangwa n'iyo mboro ye wenda ari nini yayishyizemo atamuteguye akamubabaza ese niyihe mboro ubundi nkawe wumva bitewe uri umukobwa ese Bobo reka nkwibarize ni iyihe mboro cyangwa se umusore wifuza ko yakurongora yaba afite imboro ingana ite ibyibushye ite ireshya ite wagerageza kudusobanurira kugira ngo n'abakunzi bacu cyangwa se abandi bakurikiranye iki kiganiro babashe kumva ko wenda hari imboro zibereye kurongora cyangwa se hari imboro za fake zisa nkaho nta kamaro zifite mbese ese iyo mboro yaba ibyibushye nk'ako kaboko kawe dore ko buri kibonke cyangwa ni nk'aka kaboko kanjye gusa aka kaboko urabona kakugeramo ntupfe ni nk'aka ngaka kanjye ndetse niko bita ikinyafu cyangwa ikinyafu ngewe ntekereza ko ikinyafu cyaba kingana n'iyi mikoro nose umunyafu wowe nawe umva umunyafu urigo ahubwo sinzi n'impamvu abantu bakunda kuvuga ati nzawukubita ikinyafu nkaba numva abantu barabyihaye ngo nzawukubita ikinyafu impamvu ari akanyafu nyine gatoya ese nk'iyo muhinda nk'imboro wumva ko kuri wowe y'ingirakamaro uvuga uti iyi kabisa umuntu waje ayifite ntabwo namusubiza inyuma ni nk'iyabe ingana cyangwa ireshya nyine buri mukobwa agira ibyo akunda ariko wenda imboro ndende kandi ibyibushye idakabije ariko itangana n'uku kuguru kwanjye ndende ibyibushye iringaniye iyo ngiyo aba ari imboro nziza irakurongora ukanyurwa nicyo kinyafu oya siko mbitekereza ikinyafu koko umva nzawukubita ikinyafu ubu se umunyafu kera badukubitaga ku ishuri ntuzi ukuntu wabaga umeze ni akanyafu ubwo se akanyafu kare ko ngewe mba numva nyine akanyafu ntazi ibyo ari byo none se nk'iyo mboro tuvuge wenda uravuze uti ndende itabyibushye cyane ariko hari n'amazina ariko zigira ese yaba yitwa ngo nk'iyo ukunda wowe nyine ibyibushye oya wimbaza iyo nkunda ahubwo nakubwiye buri mukobwa agira ikintu akunda zifite amazina atandukanye ubumenyi bwinshi abantu barabufite amazina yabyo arazwi mbese ni ikunda yitwa oya hari nigeze ko umuntu ambwira ari ahantu runaka navuze nawe simuvuze arambwira ngo ngewe ngo mfite ngo rwoga amaboro niyo oya nagariyo se yoga amabondo koko arayoga rwoga amabondo ni n'imboro nziza cyane abakobwa barayikunda kuko nayikora akazi neza ubwo umuntu ufite imboro ndende itabyibushye cyane uwo nguwo mbese ariko tubwire gerageza tubwire uwo muntu arashakishwa oya ntabwo ashakishwa gusa nyine niyo ngiye mbona ko ishobora kuba ari nziza ishobora gukora yego yonyine yego muri ya minota 45 yego uba wamuhaye ariko hafi agomba kuba hari arobitire ngo atayirenza nakubwiye ngo niyo yayirenza nta kibazo icyapa nuko ikizima nuko agomba kunkorera igikorwa nkagenda nyuzwe nawe anyuzwe bakunzi ba Izere Media TV mwabyumviye habwirwa benshi hakumva beneyo mwumviye bitandukanye byinshi Bobo yatuganirije birebana n'uburyo washimishamo uwo muri gukorana imibonano mpuzabitsina yaba umukunzi wawe wo mwashakanye byose birashoboka nizere ko rero buri wese yakuyemo amasomo akomeye reka kandi dushimire Bobo abakunzi ba Izere Media TV muri comment baragushimira yego nawe ndabashimiye uburyo nyine bakurikirana ibiganiro bya Izere Media TV bagutegereze byari ibiganiro byo nakagaruka ndahari rwose bakunzi ba Izere Media TV ibiganiro byacu nakagaruka naho ubutaha turabakunda ciao
kanda subscribe.